Ugarisha nk'imbwa, niyo mpamvu namubwiye ngane. Ngavuga impano yawe, muko. Njye mfite impano yo gukama inkoko. Bari bafite impano, niba ufite impano. Ko batari baza, kugera batari baza. Toka satani kwa Sura jina la kwa Yesu. Ahubwo nawe ko Reka mbangukiye mu gihe. Ubu ni mu gihe urebye n'igihe twavuganye. Oh my God. Saa 4, none reba saa 5 ziragera. Gusa nabo ntabwo bazi ko umuntu ari gutanga amafaranga menshi, 40,000 ku irushanwa rimwe. Ngaho ibaze ko abaturage bakibanje mu marushanwa muzeri gusa, ukumva bo Buri wese bari ubu nabo bari mu nzira, barenda kuhagera. Ntibagire nabo bazi kabisa. Ubu muhagera ugasanga Reka ni umuntu usubize ko twabanje gucanaho mu ngo, turitegura. Uritegura. Impano Cyane uri nazo kabisa. Urabona. Banza utere ukubita umutwe hasi. Gusa wowe ufite iyihe mpano? Njye buriya mfite impano yo kurapa, ndi niniga buriya ubuntu bwo kurapa. Kubona urw'inyarugotora se niyo mpano ufite? Uri kwigira gutya iyo mbona y'inyarugotora. Njye mwana Ni ngombwa kubanza ndarenze ubuntu ese nk'uyobo ntabwo ushona, njye mfite Icyo impano ni yo inkweto se? kurapa. Icyo ni inkweto. Njye mbereka impano. Amafaranga nta mukobwa umukunda akuzana nyina, gusa ugomba kubanza gukora uko gahunda ababyeyi bakizana ibyo. Nta mukobwa wabona ugukunda, nta mafaranga ugira, niyo mpamvu baca kuyashakira hano. Tukambwira ukuri, nta mpano ufite. Wabonye nawe ko nta mpano afite. Sawa. Ntawe nakubonye. Ntabwo nataha, ariko njye buriya mfite n'izindi, hari n'indi yo Icara, icara, icara. Baza kuyishyiramo nyuma, bano bavuye ndahita nshyiramo izindi mpano. Urumva natatsindira ibihembo nindira bitanu. Undi naze. Nta wundi ufite impano se? Mbona muri kwasama aho ngaho. Hari aho ugera ibintu. Ngani muhaguruke, hagira undi uhaguruka yerekana impano. Ngavuga impano yawe, muko. Njye mfite impano yo gukama inkoko. Bari bafite impano, niba ufite impano nzima sha. Hari ukuntu ufata amababa ukayikama. Toka satani kwa jina. Ubwo ntibakwishe mu mutwe, inkoko si kubizi uko bayikama, kutazanye ngo ubikame tu. Oh my God. Njye nari mfite impano yo gukama inkoko, wagerageza. Ntayo ngayo rakwigisha, ngahaguruka najya vuba, amasaha ari kugenda, nanjye undi. Ah, njyewe mfite impano yo kumoka nk'imbwa. Twereke sha, kugira sha, twereke ubona umwana wigira vuba sha. Iyi ngayo yandika ayo manota sha. Oh my God. Arabona impano ye, nabanza atwereke impano. Impano zigize Ngarisha nk'imbwa, niyo mpamvu namubwiye ngane. Itonde nyine, turabanza tubirebe ko. Okay, nawe utangira sha. Urasa nkayo, niyo mpamvu umuka nkayo. Izo ndazizi nizicike amazuru nk'ay'imbwa gusa. Wakoze kugaragaza impano yawe, ariko ntabwo wabishoboye. Ugiye guca urenda kugira impano, nubona wabimenye neza uzagaruke. Oh my God. Impano mfite njyewe. Genda wongere impano yawe. Sha, uzagabanye urusatsi kuko ndabona rukwishe. Nka namwe nimugaragaza impano zanyu sha, namwe muhasha igende sha. Izi impano mufite imeze neza, umwana wese ufite impano. Ariko sha, mu Ruhengeri Impano. ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukaza. Njyewe buriya mfite impano yo kuvuga nk'ihene. Oh my God. Si ukuvuga nkayo, ahubwo ufite n'amahembe. Twagira ngo uriyo. Bahembe kumve. Hey. God have mercy. Urabura amahembe sha. Ahubwo tujya kuguha 10 kuri 5. 15 sha. Nta nyine impano yawe, nitubona ko bikunzwe cyane tuzaguhamagara tuguhe ibiceri. Ngagenda sha, ngagenda ako wanagenda usimbuka nkayo, ngagenda ko ngagaragaza impano yawe nawe. Impano yo gucisha phone mu kanwa ikagutsa mu mazuru. Oh my God. Ngatwereka impano yawe sha. Uwo phone zanyu mbereke impano. W'imana ubanza uyifite. Uwo muhumirize mbereke. Hagarika. Nawe uri kubibona. Kubibona ahubwo se wandongeye kugaragaza impano bwa nyuma wagize. Kiragiye wasanga kigaragaza. Cyangwa twibuye phone ubu ngubu. God have mercy upon us. Phone zanjye barazijyana. Ubu nubwo se yari atubwiye ngo afite irindi hirwe rwo kugaragaza impano. Barajyanye urwabi. Hari abantu bari bayipanze ko phone yanjye barayiguze mu gitondo. Washatse igihe cyari nagera n'ukwezi yari yamuze simukadi zageze. Jesus.